Yes, what's it? Arabi Futa! Arabi Marra! Yes, Hashime Chane. Hashime Data wa Kishi Jesus. Hallelujah. Turashimira abayobozi wa gahunda, ubuyobozi bw'itorero hamwe nabo bafatanyije kugira ngo badutegurire uyu mwanya Imana ibaheze umugisha. Kindi turashimira ku ikaze yanyu mutararuha Imana ibaheze umugisha. Kubwo gucungura umwanya, reka tubanze dukubitira ijambo ry'Imana tumaze kumva. Kindi nyiyegereje umushumba kuva muri Kenya Nzitunga na pepe ya materaniro yambwiye ko aza gutaramira hano. Umukozi w'Imana mwiza tubana neza, wegera Imana iguheze umugisha pasta. Reka umuyobozi wacu wa gahunda dusomere ahantu habiri, ndavuga iminota mike cyane, ntimurambirwe ntimurambirwe, sintinda ndarasa ku ntego, ariko ndashaka ko umuyobozi wa gahunda dufasha Kinyarwanda cyiza, igitabo rwandiko, igitabo caruka, igice cya cumi, murongo wa 25 kugeza kuri 35. Urasoma nk'ahari hari buke, ariko ndaza kubivuga gusa nk'ubangutse. Ni ukumwe mu bigisha amategeko ahagurutswa no kumugerageza ati, mwigisha nkore nte kugira ngo ndaguhe ubugingo buhoraho? Nawe aramubaza ati, byaretswe bite mu mategeko? Icyo yasomamo ni iki? Aramusubiza ati, ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose, kandi ukunde na mugenzi wawe nk'uko wikunda. Yesu aramubwira ati, ushubije neza, nugenza utyo uzagira ubugingo. Ariko washatse kwigira shyashya abaza Yesu ati, harya mugenzi wanjye ni nde? Yesu aramusubiza ati, hariho umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka i Yeriko, agwa mu gico cy'abambuzi, baramwambura, baramukubita, barigendera, bamusiga ashigaje hato agapfa. Nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira, amubonye arakikira arigendera. N'umureba ahageze nawe abigenza atyo, amubonye arakikira arigendera. Ariko umusamariya wari mu rugendo nawe amugeraho, amubonye amugirira impuhwe, aramwegera amufukama, amupfuka inguma, amwomoza amavuta ya elayo na vino, amushyira ku ndogobe ye, amujyana mu icumbi ry'abashyitsi aramurwaza. Bukeye bwaho yenda idenariyo ebyiri aziha nyir'icumbi ati, umurwaze, kandi ibyo uzatanga byose birenze ku byo ngusigiye nzabikwishyura ngarutse. Amen. Amen. Turarangiriza mu buhanuzi bwa Ezekiyeli 16, nushaka gusoma umurongo wa 2 kugeza ku wa 5. Ezekiyeli 16 umurongo wa 2 kugeza ku murongo wa 5. Mwana w'umuntu, menyesha Yerusalemu ibizira byaho, uvuga uti, uku ni ko umwami w'Uwiteka abwira ab'i Yerusalemu, inkomoko yawe n'akavukire yawe uri uwo mu gihugu cy'i Kanani, so yari umwamori nawe nyoko yari umuhetikazi. Kavukire yawe umunsi wavutseho umukungu wawe ntibawushariye, kandi ntibakujabuye n'amazi ngo ubonere, ntabwo waruhije usigwa n'akamuri habe no gushyira kugushyira mu twahi tw'impinja, nta wakurebanye imbabazi kugira ngo agukoreho ibyo akugiriye ibambe, ahubwo watawe ku gasozi ku munsi wavutseho kuko wagabaga. Amen. Amen. Ukubitira ijambo ry'Imana amashe. Umutwe w'ijambo turiga hejuru yo kutibagirwa neza wagiriwe. Kutibagirwa neza wagiriwe. Haleluya. Haleluya. Kutibagirwa ineza wagiriwe. Nibyo. Abantu batazi kurekonesa akantu keza, akantu kabi gato kakituma wibagirwa ineza bakugiriye. Ukitura umuntu inabi
aho kumwitura ineza umuntu w'umunyabwenge kandi w'umunyembaraga no kwibuka ineza wagiriwe duheze imana icubahiro ta haleluya ayo sifero akuzo bwana w'amajeshi take kaza wibuka ineza wagiriwe sayira karina ro bwana sifiwe sana atukuzo milele ayimitiwe bwana w'amajeshi haleluya haleluya ibirisimwa ngo muri edeni shingo igitego cinjirana adamu na eva satani ngo abona imbaraga ziri mu mugabo adam ngo abona adam kugira ngo akonveke eva biratinda kugira ngo amwoshe kuko imana yari yabwiye adam ngo zozambagenderera mu mafuya ni munsi mu gitondo buri mugoroba buri mugoroba imana ngo ikababaza uko biriwe bari bafitanye ubusabane n'imana bugaragara kandi bwa buri munsi satani ngo agira ishari ngo ashaka gutandukanya ubwiza bw'imana n'umuntu amaze kubikora ngo atekereze inzira yo camwo birananirana yinjira mu nzoka ariko ngo abona kugira ngo ace mu mugabo biratinda kubera imbaraga abagore bagira za mbaraga zabo zaziba nziza kandi zikabambira imwe na rimwe iyo umuntu yahisemo nabi ngo biramworohera cyane ngo yemera kumvira inzoka arya imbuto amaze kuyirya igitego kiba kirinjiye ubusabane bw'umuntu n'Imana birarangira ariko ngo Imana bwana sifiwe atukuze ngo yari izi ko umwana w'umuntu azonanirwa ngo itegura agakiza mbere y'igihe bibiliya izivuga mu gitabo cy'abaheburayo igice cya 9 ngo Yesu ngo azari umutambyi mukuru ngo uruta Melekisedeki haleluya kugira ngo aze kunga Imana n'umuntu kandi haleluya ngo aza ari igitambo kandi aza ari we mutambyi ngo aza afite igitambo kiruta icambere kandi ngo aza ari we hemo umubiri we wasobanuraga ihema amaraso ye ngo agiye cyucara igitambo kiruta ibitambo byose kuko ibitambo byose by'isezerano rya kera ngo byagaza bitwikira ibyaha ngo ntibiyangire isaha n'isaha umuyaga wahuha bikagaragara imvura yagwa imivu yaba bikagaragara Yesu ngo aza ari umutambyi mukuru uruta Melekisedeki aza ari igitambo ufite amaraso yujuje ubuziranenge ngo kubera ko amaraso y'intama n'ay'ihene n'inka z'amarisi ngo ntiyageza kura yageza twikira Hela, pira ora che. Yesu wasaru umutambyi. Askerona yilo. Umutambyi ruka Melekisedeki. Ukanda sari igitambo cyujuje ubuziranenge ariyo maraso ngwaza kandi. Ariwe muta ari wacha mu ihema riruta ihema rya mbere ryari ryarubatswe na Mose ngo kubera umubiri wiwe. Haleluya. Atukuze. Duheze Imana ubwiza. Atukuze mire. Haleluya. Haleluya. Bana sifiwe. Tukibagirwa neza bagiriwe. Muri kavukira. Umwana ngo yageze avuka akavuka afite ubumara bwica ataragikora muri kavukire ya Adamu wa mbere Yesu ngo azari Adamu wa kabiri ryo jambo ntitwereka kuri sirimbira n'ushaka usirimbe wicaye titwereka kuri sirimbira umwana kagaza akavuka ka bebe gato kakavukana isumu ya Adamu wa mbere kubera icyaha cy'inkomoko cyo muri Edeni Yesu ngo ase arabivuka arabimara Bena ngwino uririmbe papa akaririmba gato nakavuga ngo yanyeretse neza neza wanyeretse neza birashoboka ko iwanyu utari kubona ibitambo bibabesha kugira ngo utambire abantu utambire umuryango ntazo wari kubona ariko Yesu Kristo umwana w'Imana ngo azari umutambyi kandi ari igitambo ngo aca mu ihema rikomeye ruti rya mbere tukibagirwa neza wagiriwe kira mugenzi wawe tukibagirwa neza wagiriwe tukibagirwa neza wagiriwe Oh, Simara Rigaria! Tira! Oh, Rigaria! Hallelujah! Who can give me this man? Who can give me this man? Oh, Zira! Oh, no, go and you go, guns, you want to man. Hira! Oh, no, go and you go, guns, you kure! Ungira umwana mu rugo none ubu ngendanembye Kirahira ubuntu bwawe nibwo bwangiza uwo ndiwe mana ubuntu bwawe nibwo bwansuye mana we gamuye kure ungira umwana mu rugo none ubu ngendanembye Haleluya nacho nari kwimarira nagufite
ntacho nari kwishoboza nagufite nanambwe nimwe nari gutera nagufite ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe ibyo mfite byose byavuye mu kiganza cyawe wanyeretse ineza uri Yerusalemu ngo amanuka aje Yeriko ngo ageze mu nzira ngo agwa mu gicu cy'abambuzi igicu cy'abajura ngo baramukubitagura baramuvunagura ngo bamutaho ngo haza abantu batatu uwa mbere ngo haje umutambyi isezerano rya kera imirimo yose y'abatambyi bakoze yo kwikorera ibitambo no kuba imbere y'Imana ntiyabashije kuduhuza n'Imana haje umutambyi ngo arunguruke gutyo ngwaca hirya ku ruhande haza umuntu wa kabiri umurewi ibo bari barabigenewe bibirise bivuga ngo ntatongo bigeze bahabwa muri Kanani nzu y'abarewe ngo bari bareguriwe kuba mu nzu y'Imana niryo ryari itongo ryabo ariko ngo bagere ku muntu wakubiswe akagirirwa nabi n'abambuzi ngo barakebereza baca ku ruhande haza umuntu wa gatatu ariwe Musamariya w'izo mbabazi haleluya reka mbe nguwitonde niho mumva ba turumva ni wihuta nimushake muzobanyere kwihuta kuko isi muvuduka ifite wa mapepo n'abadayimoni no kumara abantu taho muzobikikira abarosi barakabije abarosi barakabije n'abasambanyi barakabije n'abakamucapa barakabije gukorera imana birihuta biri mu muvuduko umeze nko muri esanseri witonde wigire neza turabakozi bane mugwa dusigaranye kiminuta kugira ngo tugere mu ijuru
nuzoza uryamukigira nabi ngo pore pore igihe cya pore pore mu isezerano rya kera ubu turi abakozi bane mugoro babasa 11 izuba rigiye kurega kandi abakenye b'umupira iyo bagejeje kuri mita ya nyuma nibwo abantu baza bavunagurika bagashira cyane iki ni igihe cy'umuntu kwihagararaho ku nimero ye nushake kama mbaya mbaya ureke gukina ureke gukina ibikomere watewe na bene wanyu ibikomere watewe n'umuryango we wanyu ibikomere wagiriye muri isi bigeragezo nibibazo nta kindi umuti wo komora ibisebe na maraso ya Kristo icyakabiri ngo amusigira amavuta asobanura umwuka wera avuga ijambo aravuga ngo ibindi bisigaye ngo umuvure mu muvure ngo ibindi bisigaye ngo ni ingaruka iyo ni imirimo y'urukundo nzishura fakture y'ibindi bintu bizoba byarabaye umuvure kugeza kize ningaruka Yesu Kristo azogaruka guhemba abantu basigaye bamukorera numa ubuhanuzi bwa Ezekiel ari mu bahanuzi batanu bakuru abahanuzi gabararutana aba bato akaba n'abakuru bato ni 12 abahanuzi bakuru n'abahanuzi batanu bagaza bahanura ibintu bikomeye Ezekiel ngo arerekwa neza arumva mukubitira imana mashi haleluya ngo yaragarutse kwibutsa abisiraheli bari baranze kwihana abi Yerusalemu arababwira ngo kavukire yawe ngo nyoko iso bwana sifiwe haleluya iso ngo yaru umwamori ngo naho nyoko yaru umuhetikazi abaheti nabo umori bari muri amoko arindwi bari muri Kanani b'abanyamahanga kavukire yawe iso nyoko muheti kase ariko ngo nkunyuzeho ngo aho wavukiye ngo ntiwabonye abantu bo kugusharira ngo bakuhagire bagushire mu twenda twiza twimpinsha reka ngo sanga wigaragura mwivata udashaririwe mukavuyo nguhayurira ngo uvuvurise ngo kunyuze kubwira ijambo ngo baho uza wibuka neza wagiriwe uririmbe ko umuntu utazoririmba usenge ko umuntu utazongera gusenga ukunda imana ko utazosura kuyikunda mukunda amateraniro mukunde gukorera imana ineza twagiriwe irarutuzo twadukora twebwe ubwacu abantu bazi kuzirikana ineza bagiriwe icambere ngo bahora ari abanyembaraga zo ku rwego rwo hejuru katonda we ineza wanye wanyeretse neza ineza wanyeretse neza ihambaye haleluya haleluya bana sifiwe Mwana kubera ko mutamenye amaboko akomeye n'ibitangaza nyabakurushe muri Egiputa ukabambusa inyanja itukura kabahamana mukayirya mukanywa amazi yo mu gitara ariko mukanywa amagaruka gukumbura udutunguru two muri Egiputa ngo mukongera mukaramya ibigirwa mana Imana iravuga ngo ntimuzinjira muri Kanani ngo bitume bazengurutsa mu butayu ingaruka zo kutamenya kuzirikana ineza Imana yatugiriye ni ukurimbukira mu butayu abantu bazohora ku bwami bw'Imana bagahabwa igihugu cy'ijuru nabantu bamenye bazirikanya kugira neza kw'Imana atukuzwe haleluya kiwo kwibuka kugira neza kw'Imana nguje mu bintu bitarisho biriya bintu abantu bakirimo
ni ukutamenya kuzirikana neza Imana mukubitira Imana amashi reza Imana ubwiza haleluya bona sifiwe atukufa bibiliya isivuga mu gitabo cya Samuel ngo Yonatani yari yarakundanye na Dawudi ise Sawuli ngo rwanya Dawudi kugeza igihe yahungiye mu banzi babo kubera kuzirikana neza yagiriwe na Yonatani Dawudi amaze kwima ingoma Sawuli na Yonatani batakiriho ngo abaza Abisiraheli ngo se niki ninde muntu wo mu ruzaro rwa Sawuli wasigaye kugira ngo mugire neza kubwire neza Yonatani baramubwira ngo hari umuhungu w'ikimuga uba mu misozi iri yire Dobari abantu ngo baramufoza cyane ariko ngo kubera ineza ineza nico kintu cyonyine Imana izireba ikibagirwa ibyaha byawe abantu ko barakorera Imana kabaga ifite igihe kirekire gakiza karatwegereje ku tugi twizereye uzu ryama nijoro wibuka ineza hari neza Imana yadukoreye hari neza Imana yatugiriye bene data twari abo kurimbuka tuzi byaha n'ibicumu solero ariko Imana yavuze ijambo aravuga ngo nimubeho haleluya kuba mu iteraniro nk'uko hari neza y'Imana mu isezerano rya kera wagaze useruka imbere y'Imana mu ihema ngo batanze ibitambo ndetse ngo bazane ibitari byo bigasubizwayo abandi ngo abakene ngo bakiruka inyuma y'inuma abandi ngo bakaja kuzana amafizi y'intama n'ayihene ariko ntacho byamaze ineza y'Imana bituma twemerwa imbere y'Imana haleluya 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 atukuzwe haleluya haleluya uzu tekereza ineza y'Imana bizatuma ubu munyembaraga ica kabiri abantu bazi kuzirikana ineza y'Imana n'abanyabwenge indwanire ibipfu abandi bantu bazaba bagira ibintu ntibabiha gaciro tibaza bibuka ineza bagiriwe ariko abanyabwenge ni igikorwa cy'abanyabwenge kwibuka ni igikorwa cy'abanyabwenge muko bitera Imana amashi haleluya amen haleluya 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 atukuzwe satani nisi ni inkomoko y'icyacu muri Edeni titwari kwemerwa ariko Yesu atubonye atunyuzeho atugerera neza muza mwibuka iyo neza ntuzogira inzigo tuzoba mu busambanyi